So nizere yuko mumeze neza. Abantu benshi bakunze kubona kuri WhatsApp hariho babona umuntu yaratinze kubona ubutumwa cyangwa ukabona ntago yabubonye, ariko urati ikosa ry'uwo wohereje, ahubwo bishobora kuba ari wowe wabigenjeje. Dore ukuntu rero wafungura WhatsApp byoroshye cyane, umuntu wese akajya abasha kubibona. Hari igihe uyifungura wajya woherezwa ibintu bibaho kenshi, bibaho cyane. Nta kindi rero, uraza muri Play Store sacingemo WhatsApp nimba utayifite. Yes, WhatsApp kakantu gakunze kubaho cyane, ugasanga uri kubona ko atabonye ubutumwa kandi hari akantu wibagiye uri gufungura WhatsApp. Uri gufungura WhatsApp hari akantu abantu benshi bakunze kwibagirwa. So akiri nje kukakwereka ibintu byoroshye cyane. Yes, WhatsApp uraza kuri WhatsApp yawe wafunguye ukayikoraho. Yes, ugategereza igafunguka. Kubona nibwo turi kuyifungura, ubwo dutangiye. Uraza ahangaha karimo English, kubona bari indimi nyinshi cyane, ariko njye reka nkoreshe English kuko nayo yoroshye cyane. Nta kindi rero, uraza ahangaha uri kureba ahangaha nyine ukahakoraho. Maze kuhakoraho rero nta kindi, hafunguka ugashyiramo, kubona ko ari ukwereka gushyiramo namba zawe, ukiremo izanjye kugira ngo dukomezanye. Urebe neza, witonde wa muntu we, witonde munyarwanda, manzi urebe ukuntu bayifungura. Abantu benshi bibabaho, usanga ari kubona ubutumwa yohereje akabona wagira ngo ntago yaburebye kandi ntago bwagiye. Ese uraza ukemeza, ukemeza ahangaha nk'isanzwe, ukakora kuri aka kambere, ukongera ukagakoraho bwa kabiri, bigahita bimera uko nguko bikureba. Nta kindi rero, ukaza ugakora ahangaha aho uri kureba, ugashyiramo, bahita bagusaba email ahangaha. Ariko nyine ntago impamvu mbigize uku, harimo email, nkoze kuri email yanjye, nawe uzayikoraho wemeza ahangaha. Tegerezaho kanya gatoya, ni ibintu biba byoroshye. So gato ibintu biba byoroshye, ugakora ahangaha kuri aka, tugakomeza, ukaza hasi ukemezaho. Urabona yafungutse ukuntu, n'ubundi ugakomeza ugakora kuri ako hasi uri kureba akangaka. Ntabwo biba byoroshye, gusa biroroshye. Ntabwo biba byoroshye kandi biroroshye cyane. Yego urabizi kubifungura, ariko hari akantu abantu benshi bakunze kwibagirwa. Sikora hariya, hariho n'abantu baba batazi gufungura WhatsApp. Yego urabizi, ndabizi kubizi. So ibyo tubireke, uraza ugategereza akanya gatoya. Tegereza akanya gato, ntabwo bitinda. Ni ibintu biba bidatinda mw'abantu, murabizi. Gusa aka kantu abantu benshi bakunze kukibagirwa cyane, bigatuma rero ubutumwa butagenda neza, ukagira ngo twibaza se umuntu akoresha WhatsApp kandi se byaye uri kumurenganya wa muntu.
urabona ko ifungutse whatsapp ubu yafungutse, kubona abantu mfiteho, aba ni abantu mfiteho. Gusa nimba utakora subscribe, uyu ni umwanya wo gukorera. Iyo ukoze no kuri kubona abandi bantu benshi cyane ufitiye nama, koresha whatsapp. Ujye